kubwiye yuko ibiguhigiza bihi ibikwasa n'ibyasamire humura mugenzi wanjye oya wigira ubwoba nibishinyitsira bikura bigasigara ari ibihanga humura ntacyo uzaba. Amen, amen, amen. Sinabona amagambo avuga iby'urukundo rwawe, sinabona amagambo avuga iby'imbabazi zawe, zaburi z'amashimwe zuzuye umutima, zaburi z'amashimwe zuzuye umutima. Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye Abayo TV YouTube channel. Nkuko bisanzwe rero Imana igikunda kutuzanira abakozi b'Imana. Imbere ya kamera ya Abayo TV hari umuntu dufite. Rero uyu muntu natinze reka mbanze mu hakanya abasuhuze bijyanye n'umurimo akora mu murimo w'Imana. Barakwanga we bakaguhiga barara amajoro menshi badasinziriye imbeho bakubita imibuna ikabarya ngo bashaka kukubona ku gasozi wangara bashaka kukubona wiruka ku gasozi nibazi ko ufite Imana kandi yakubwiye yuko ibiguhigiza bihi ibikwasa n'ibyasamire humura mugenzi wanjye oya wigira ubwoba nibishinyitsira bikura bigasigara ari ibihanga humura ntacyo uzaba. Amen, amen, amen. Nibishinyitsira bikura bigasigara ari ibihanga humura ntacyo uzaba. Mwabyumvise rero uwo twakiriye muri studio za Abayo TV n'umuhanzi n'umuririmbyi n'umuvugabutumwa, mbese navuga ngo ni byose, ariko reka muha akanya none abibwire mu buryo busanzwe mumenye muti uyu muntu umaze kuturirimbira ni muntu ki. Amazina yanjye nitwa Byiringiro Enoki. Ndi umugabo, mfite abana babiri, mfite n'umudamu umwe w'isezerano, mubibona ko nambaye impeta, ushaka wanyita papa gikundiro cyangwa se ukanyita papa kundwa. Papa kundwa, papa gikundiro, ibintu byose bijyanye n'urukundo, kandi Imana n'urukundo, burya Imana iradukunda cyane mu buryo budasanzwe, uburyo buruta bw'abantu. Rero reka mbabwire uyu muntu twakiriye ndagira ngo mubaze aka kabazo. Ubundi ko twabonye kuri umuhanzi uririmba indirimbo zaririmba Imana gusa cyangwa uririmba n'izindi ndirimbo zisanzwe zitwa secular music? Ndirimba indirimbo ziramya no guhimbaza Uwiteka, nizo ndirimbo mfite ubu ngubu ndetse nizo neganya gukomeza gukora. None se ko hari igihe bijya byanga wenda muri gospel umuntu tukabona abantu batangiye baririmba indirimbo z'Imana bagatangira mu makorari, ejo bundi tukumva ngo yageze muri secular music. Wowe ntabwo uteganya ko ibyo bintu bishobora kuzakubaho? Oya, iyo ukoze indirimbo z'Imana, iyo uzikoze ufite ibikurimo mu mutima, ufite amashimwe, warahamagawe ubikora mu buryo bw'umuhamagaro, ntabwo ushobora gutandukira. Keretse indirimbo ikuri ku mutima, burya ntabwo nkeka ko baririmba gusa, ahubwo umuntu aririmba ibimuri mu mutima. Ndahamya n'umutima wanjye yuko ibindi mu mutima ari ukuramya no guhimbaza Uwiteka gusa. None se muvandi, akabazo k'amatsiko, indirimbo z'Imana uziririmba ukijijwe cyangwa uziririmba nk'akazi cyangwa se nka business wenda urimo gukora? Ndakijijwe. Musengera agana he ubu ngubu? Dusengera muri ADPR, paruwasi ni Nyamata, umudugudu ni uwa Rurama. Umudugudu wa Rurama muri paruwasi ya Nyamata niho musengera? Yego. Uba muri korali cyangwa uririmba gutya bisanzwe byo kuba umuhanzi gusa? Ntago ndi muri korali, ndirimba bisanzwe. Mu iyi minsi mbere ya corona ntago nari ndi mu gihugu, aho ngarukiye rero ntago ndajya muri korali.
none rero mu Kristo mwene data nabyumvise ko wakiriye agakiza, ariko hari ibintu tumenyereye tukabona wenda umuntu uramubajije ati wakijijwe ryari, ati ngewe naravutse nsanga papa ni pasiteri, mama ni diyakoni, ntangira muri ekole de dimanche nkizwa gutyo, yewe n'ubuzima bw'ibyaha ntago mbuzi, cyangwa se akaba yarakoze ibyaha nyuma agahinduka. Wowe muri izo nzira ebyiri niyo nzira wanyuzemo? inzira y'agakiza buri muntu wese yahamagawe aza uko ari, ariko nagira ngo mbabwire yuko uko wahamagawe nuko nahamagawe, ingenzi nuko turi gukorera Imana. Ariko njyewe uko nahamagawe, ati wakuze papa wari pasiteri, hoya ntabwo yari pasiteri, na mama ntabwo yari n'umuririmbyi. Papa niwe bigeze kubaho umuririmbyi muri korali, ariko nakuze ari abarokore, ariko mu buzima busanzwe bari abarokore, rimwe bakaba bakijijwe, ubundi umuyaga waza bagasubira inyuma. Gusa natangiriye kuririmba muri korali y'abana kugeza aho niyumvisha Imana yo kuririmba, ariko aho ngaho nagiye mura n'urugamba rw'ubuzima mu bihe bikomeye cyane ndetse bitandukanye, ariko ndashima Uwiteka ko ubu ngubu mvuga ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Kandi kuri bose Imana niyo mucunguzi wacu. Ndabona utubereye umuhanga mu gusubiza cyangwa mu kumera nk'unatuzimije. None se nyine mu by'ukuri wakiriye agakiza ukuze, cyangwa wakuze nyine n'ubundi ukurira mu gakiza kugeza n'ubu ngubu ntabwo wenda wigeze unyura muri bwa buzima urundi rubyiruko runyuramo rwo kunywa ibiyobyabwenge, uburayi cyangwa se n'ibiki byose? Wowe ntabwo wabinyuzemo, wamenye ubwenge wisanga uri mu gakiza? Namenye ubwenge ndi mu gakiza, ariko ngiye kukubwira ngo ibyo byo kunywa ibiyobyabwenge, ibyo by'ubusambanyi, ibyo by'iki, ntabwo navuga ko nabigiyemo naramenya Imana, cyangwa se ngo nabikoze naramenya Yesu. Ariko nakijijwe nkuze, kuko buriya iyo uri umwana ukurikira itorero ry'iwanyu basengamo, ariko ubutarahura na Yesu, utaramenya n'ibyo urimo neza, ariko njye nahuye na Yesu, nahuye nawe nkuze. None rero mugenzi wanjye, twabimenye ko uri umuririmbyi, ese mu buzima busanzwe ni ikihe kintu ukunda cyane? Ikintu nkunda cyane mu bijyanye n'iki? Sobanurira. Kurya, gukaraba, siporo, yes, ndumva wabimenye neza rwose. Nuko rwose urahitamo ikintu kimwe wumva ukunda kurusha ibindi. Nk'ubu hari umuntu ushobora kuvugisha ko ati ngewe nkunda kurya, undi ati ngewe nkunda kuririmba, undi ati ngewe wenda nkunda umupira w'amaguru. Wowe mu buzima busanzwe ni ikihe kintu wumva kigukurura cyane, nyine ukavuga ati iki kintu iyo ndi kugikora cyangwa ndi kukireba mba numva mbese ntuje cyane, numva ariho hantu nakwibera umwanya munini? Ukomeje mu kurya, ndibuka buriya umuntu abuze ibiryo yapfa. Kurya ni ikintu umuntu wese yakora, kandi ni ikintu twese dukunda cyane. Kurya rero tubyubahe. Noneho ikindi kintu gishobora kundangaza, nkunda filime pe. Filime zino z'inyarwanda cyangwa agasobanuye? Filime z'inyarwanda ndazikurikira, ndazireba, ariko akenshi kubera ubuzima nabayemo byamatirije kureba agasobanuye, kugira ngo hari igihe buriya haba hari inkomoko y'ikintu, wahita umbaza ngo kubera iki ubundi nkunda filime cyane. Buriya icyo kibazo nukimbaza ndagusobanurira, ariko filime ndazireba. Abakurikiye Yaba TV iki kibazo tukimubaze, kubera iki akunda filime? Ese wakwanditseho hasi muri komenti ukabimubaza, akazabidusubiza mu kiganiro cy'ubutaha, cyangwa se wenda kubera urukundo tubakunda, aho kugira ngo mujyane amatsiko, nanjye amatsiko ndumva yise nyica, reka mpite mubaza ubundi kubera iki ukunda filime? Njyewe Enoka ntabwo nkunda kuba ahantu hari irungu. Rero ubuzima bw'isi bwamatirije kubaho njyenyine, nigunze nkaba mu buzima bwa njyenyine, aho navuga ngo guhera ku myaka 16 n'itanu gutyo nabaga muri ghetto nikodeshereza inzu, ariko ntabwo ndi imfubyi. Hanyuma nk'ubwo buzima nabayemo nari mfite irungu,
hahandi uba udafite umuntu ukubwira wakosa, n'ugira umuntu ukubwira ngo wakosheje, watawukerewe n'ugira umuntu ukubwira ngo watinze he, wanakora ibyiza n'ugira ugushima. Rero mw'icyo gihe nabagamo byamatirije kureba filime kuko nizo twaganiraga. Birumvikana. None rero mugenzi wanjye mu Kristo mwene data turi kumwe muri aka kanya, hari ijambo rishobora kuba rigufasha nk'umugenzi ujya mu ijuru. Ndagira ngo urisangize abadukurikiye, babwira ati njyewe ndafashwa n'iri jambo, si ngombwa wenda ngo uvuge ngo ryanditse muri Bibiliya, si ngombwa wenda ngo unavuge ngo niryo muri Bibiliya cyangwa n'indirimbo. Oya, ndifuza ijambo wumva ugenderaho nk'intego y'ubuzima bwawe bwa buri munsi muri uru rugendo rujya mu ijuru. Ijambo rimfasha ni ijambo rivuga ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Amen. Nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Imana ishimwe, kandi Imana idushoboze kuyishakana umwete kuko ikunda abayikunda n'abayishakana umwete bakayibona. Rero mu Kristo mwene data cyangwa se umuhanzi twakiriye uyu munsi, ntago nagusezerera utabanje no kuturirimbiraho. Ndagira ngo ufate akaririmbo kamwe ukunda, si ngombwa ngo uyiririmbe yose, wenda uturimbireho igitero kimwe na refure. Ndabizi ko mu kiganiro cy'ubutaha abakurikiye Yaba TV, nimba utarakora subscribe, nyemerera ubikore muri aka kanya, unasangiza abantu iyi video, ubundi ubabwire ko mu minsi ya vuba ndaza kubashyiriraho igitaramo turi kumwe n'uyu muhanzi. Azadutaramira, tubyine, tucurange, mbese tunezerwe. Reka nkubwire, mbese mushonje muhishiwe. Gusa nyine barozeho gato, uririmbe ku karirimbo kamwe, igitero na refure nko kubatera amatsiko. Ubundi igitaramo ni vuba, ubundi tukabyinira Imana mu izina rya Yesu. Ngo twari tuguhuye ku gasi nk'imbwa zitagira shebuja, ngahacu ubu ngubu ntago haba hakibukwa, amazina yacu ubu aba yaribagiranye, yatweretse urukundo tuteretswe kuva ibuto, none ubu turaririmba za love you, none ubu turabwirwa je t'aime you, yaduhaye amasezerano igihe twari tukiri mu butayu, iduha amasezerano yo kwiga tukarangiza, giduha amasezerano yo kwiga tukarangiza, giduha amasezerano yo kubyara tugaheka, giduha amasezerano yo kurira indege n'amashuri n'amakeya twari dufite. 1 2 3 4 ariho tugarukira. Jehova we urakomeye, Elishadai Elohimu urambaye. Jehova we urakomeye, Elishadai Elohimu urambaye. Waradutabaye twari tugiye gupfa, urakomeye. Wakuye ikizima mu cyapfuye, urambaye. Sinabona amagambo avuga iby'urukundo rwawe, sinabona amagambo avuga iby'imbabazi zawe. Zaburi z'amashimwe zuzuye umutima, zaburi z'amashimwe zuzuye umutima. Sinabona amagambo avuga iby'urukundo rwawe, sinabona amagambo avuga iby'imbabazi zawe. Zaburi z'amashimwe zuzuye umutima, zaburi z'amashimwe zuzuye umutima. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi z'amashimwe zuzuye umutima wanjye. Rero umukozi w'Imana, ntago dufite iminota myinshi, ntago turafata umwanya munini, ahubwo twagira ngo tubereke umuhanzi dufite mu minsi iri imbere tugiye kuzataramana bigatinda. Niyo mpamvu rero wenda birashoboka ko umubonye ukavuga ati ariko uyu muntu ndifuza kuzamutumira akaza akaririmba mu gitaramo cyacu, cyangwa se ndifuza ko indirimbo afite zakwamamara mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Niyo mpamvu ugira ngo atange adresse ye, ubundi kugira ngo mubashe kumumenya neza. Avuga ati wenda mbarizwa aha n'aha, nimero yanjye ya telefone ni iyi, uwashaka yambana wenda kuri izi mbuga nkoranyambaga. Umwanya ni uwanyu kugira ngo mubwire abantu aho bashobora kubasanga. Ushaka kubona ibihangano byanjye, ukurikirana ibikorwa nkora, wajya kuri YouTube channel yanjye, jya kuri YouTube wandike Byiringiro Enoki. Byiringiro Enoki, andikamo ngo Byiringiro Enoki, urahita ubona izi ndirimbo. Noneho ese
hari igihe bashobora guhita basanga babyiringiro Enoch benshi, hari ifoto yaba iriho kuri iyo channel yanyu? Yes, hari ifoto yanjye. Okay, biroroshye. Uzahita umbona. Biroroshye, isura murimo murayibona, ubwo rero ni foto muri buboneho muhite mumenya ko ari uyu nguyu Ibyiringiro Enoch. Mukurikire, mukore subscribe, mukore share, kandi dukomeze gufatanya kwagura uyu muyoboro w'ivugabutumwa. Reka akomeze abaha adresse neza. Adresse yindi, numero ya telefoni, mwandike 079 079 87 87 69 69 0 21 kandi turabasuje cyane, turabishimiye. Mukore subscribe, mukore share, comment, dukomeze twabamaze ubutumwa bwiza ko Yesu ari umwami n'umukiza. Mbafitiye byinshi kandi nizere ko Imana izakomeza kudushoboza ndetse ikaturwanirira. Murakoze cyane rero, Imana ibahire muri byose. Iyi ni Abayo TV YouTube channel. Ngira ngo uyu niwo mwanya wanjye, niwo mwanya wawe kugira ngo dukorere Imana tugifite uburyo, kugira ngo ubwo tuzaba twivuga imyato, imyanya myiza tuyimye, turimo dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho. Namwe icyo gitaramo ndifuza ko mwazakibamo. Kora rero neza ugifite uburyo. Twagusabaga ngo kora subscribe, ukore share, umenyesha abandi by'iyicano, kuko hano ni ahantu duhembukira imitima, ni ahantu tubakira abahanzi, tukakira abavuga butumwa, abahanuzi, ndetse n'abantu bafite ubuhamya bwadufasha mu rugendo rujya mu ijuru. Murakoze rero, ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri Abayo TV YouTube channel. Imana ibahire muri byose. Ntacyo nzaba, Yesu turi kumwe, kuko azi neza gushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Inshuti nziza, umwami w'amahoro, igihome kinyigira ku manywa na nijoro. Uri inshuti nyanshuti, Yesu we.